Abaturanyi se ko nabonye aho se? Batisi! Batisi! Batisi, mwana, nje kukureba mu kanya, suzi ko turi buze kujya mu kimina. Ntabwo njya mu kimina uno munsi, ndarwaye. Urwaye iki se, kwa kuguru kwawe kwakomerewe? Ukuguru kwa gatatu kwacitse. Ese kutambwira ngo nze ngusure? Nikoreye ibido nyine, mvuye kuvoma. Jyana amazi. Ako se iyo umuntu akubwiye ngo ntabwo ashaka abashyitsi, uko niba njya nkubwira. Ariko inda yawe ni umunsi, Batisi, amaye utetse urutsindwa na gasani rw'uruyiga. Wajya gutura amazi wanyu. Waretse se nkaye? Eyi sha, uri umukire Batisi, uburyo utunze kirara yuzuyemo umutsima. Yesu, Batisi, nyine zana nkwereke ukuntu papa yacumba umutsima. Zana irafu, zana irafu, zana irafu. Iyo ngiyo iraduhaza. Iraduhaza. Njye nande? Njye nande? Njyewe ahubwo iyo wongera, Batisi. Ndakubwira, ferme ta bouche. Uwo munwa wawe rero, ikibazo ugira umunwa wakunaniye, uriko ugenda Shyiramo. Ubunza. Akirashyiramo n'indi nyine, ukore umutsima utubutse, ushyitse. Ugenda ubunza inda mu baturanyi wowe. Shyiramo nyinshi. Yewe Batisi, ko uyaye gakeya. Hari umugore ngira se? Naje urangaburira, nibiba ngombwa numara no kungaburira uhita ugenda unyivuriraho umukoko. Batisi, kuki ugira inda mbi, umuntu aba akuvugisha ntuvuge? Ariko umuntu buriya wowe wavuga, umuntu akaza gutera iperi ku isafuriya yawe, warangiza ukavuga. Buriya se uri kuvuga ko uri kurogotwa ahubwo? Teka vuba ibyo uteka umuntu yirire, ndimo ndanagana, ndi Uri kunagana se? Ukanagana ku gasi we, waje kunagana hano? Ndi gusukuma. Ndi nyoko? Sibyo ese wamaye? Jya kunagana ku gasi, terura no mazi uyajyane kwa nyoko. Hano ntabwo ari kwa nyoko, hano ni kwa Batista aka Epic Production mu mahirwe super level mamen. Wowe ndi kukubwira ko inzara inyiciye, ukaza kuzana umurengwe hano. Batisi, wazanye nkabuteka. Ese mboga ziri? Njyewe iyo ndatse ubugari nyine ngenda manyura gutya, ngakozamo, nkahita numva ko urusenda harimo urusenda. Tekera hano, tekera hano. Batisi, ugenda uzane n'imboga. Ako se wateka ukareka kuzanira umunwa muremure? Teka, nurangiza guteka utahe, ndaburya nimugoroba. Eh? Ndaburya nimugoroba, uze kugaruka nimugoroba tuwusange. Noneho Batisi, papa asigaranye ikintu cyiswe inda. Uzi ko noneho ari guhaha ibiryo, urumva? Ni ukuri kw'Imana, mperuka kurya kera mama atarabyara uriya bucura bwawe. Uri injajwa, nicyo kintu nabonye muri ino karite. Umukobwa w'injajwa agenda aruka mu nzira hose abonye. Ntabwo wafunga iyo ferme ta bouche yawe ugataha? Batisi, wajya ureka kumpa akamu. Akamo niwe wakihaye, yaba utarakihaye sibwo wajya ugenda uvuga iwanyu nabi. Ubwo nugera hariya hepfo mu baturanyi uragenda uvuga Batista asonza ubugari, Batista asonza ubugari. Ubu n'umuntu nakurongoza uzavuga ngo yakurongoye. Nutabinyuze njye ntabwo nabivuga, buretse na mukanya nitumara kurya buno bugari. Uburya nande? Ubisoze urebe ko njya kubyamamaza. Ntabwo nabyasasa. Wagira ngo Ndi baguteye mukuru. Wagira ngo baguteye ikinyamakuru mu kanwa. Batisi, waretse gukora ku mbabura. Ehe. Ubu Niyasa. n'intoki zihiye, burakujya kuba warura imboga. Cumba rero. Ko nabonye cya mukozi hano ari icyo. Mwese njye ugira ngo Wabona wagira ngo akobwa karaturitse. Ko mbona ushaje imburagihe. Wakongera ugakanda Kakandwa n'iminsi bana hizo ntaka. Wanyujije ukuboko mo hariya. Gusa kugiye kuzarwara abadayimoni neza ukiruka. Batisi, za none Batisi, aya mazi waba uyateretse mu nzu? Nayanjye se karayo wavomeye iwanyu? Oya. Mama ari n'ubundi ntabwo akunda amagezi, se ko niyo yakurirwa ashobora no kumara amezi 3 atarakaraba. None se ninde yakubwiye ko njye nshaka umugezi? Songa vuba ahubwo. Igifu yawe iba irimo n'isukari. Ariko Nyiragahiti, ntabwo ushobora kuba baraguterekeye ku Nyabingi iwanyu buriya ko najya mbashyira amakenga. Genda warurumva gaturwe. Iwanyu bashobora kuba baragushyize ku kibindi rwose, kuko ngiye iyo nkureba. Batisi wavuye mu nzira. Ngaho. Bitangiye no kundya se. Batisi genda ube warura imboga mwana, mama yatamamagara kandi ushobora kumbaza ndakazica amabere. Nagaze ko nahiniye bugufi. Nagaze ko nahiniye bugufi, genda ube warura imboga. Songa budashirira. Ndakoramo rimwe n'ubundi nase ko. Gabanya. Batisi waretse. Utawushyira mu mabere. Ase ubundi wagiye wambara isuku. Mama mubwo usanga imishumi mu gatuza irere. Nyine reka gukurura imishumi mu muhanda ugende wayibumbaritse neza. Jya kuzana imboga nkozemo numve ko umunyu wakoze. Banza utsumbe. Ako se ubugari ni ubwanjye. None ndi kubona utangiye kuburya ku ntoki zawe. Songa. Ubundi ko witekeshejwe akantu uteka akarabo utendeba ufite rutare Batisi, kandi Batisi uriyenza. Nese ubu ngubu ndebera urabutaye. Ingegera ko bwanjye se? Yeshi, akira. Turaza kureba noneho imbwa n'umugabo kuri ubu bugari. Noneho siko worora imbwa hakazavamo n'imisiga. Batisi nk'ubwo wokejwe n'amadahanure tutaragira icyo dukoramo hariya. Batisi ngenda avuze induru. Batisi wahenutse ku mwuka w'ubugari. Batisi wahenutse ku mwuka w'ubugari ukajya guhena mu buriri. Reka kunyaragura mu matwi. Ubundi urinda witekera kariya uhera ubingegera. Witekera uko wanshatse nkajya mutekera. Se urabona uri umuntu wo gushaka wowe. Ndi umuntu wo guhonda ntabwo. Batisi genda warura imboga. Sinzi ukuntu papa yajya abikora. Ubundi wajya wambara ijipo neza, ubundi umuntu akajya inyuma neza. Batisi hari ukuntu rwa papayi rujya iyo rwaguze ako kanya. Agira aha ndekura. Ndekura nkwereka uko papa ajya asanga iyo yihahishijwe ka karobo. Agira gutya nyine akajya mwese ndabirukanye. Utamenera isafuriya mbabarira. Babarira. Reka nkubwire. Ayo mabuno yakuruye neza, yakuruye gahoro. Ushobora kubona uburenganye. Kuraho imishoro ngo ni intoki Batisi. Uburenganire rero. Shinguka. Nagushunika njyewe. Ndakubwira ngo ujye kuzana ubugari umuntu yimereye nabi imboga nyine. Reba nk'uko urabizi kuba n'umushyitsi witekeshejwe akantu kangana gutya, ubu se uri kubona atari ubusa nk'uburawe. Gusa nyine nta kundi kwasama kubi ni ukurira. Ndapfa gukora ku munwa. Batisi nkotse. Kandi Batisi ushobora gucunga nabi nkagukubita umwuko mubi. Batisi! Ndagukuraho isafuriya niba ari ibyo ngibyo. Cunga. Nyine genda ujye kwarura imboga Batisi. Tubisubiremo araza kubyemera. Ngwino Batisi. Batisi genda uzane imboga Batisi. Genda uzane imboga. Wacumba vuba vuba utabupfubya. Genda nyine urasanga buhiye. Yihuta ushyira ku ziko. Batisi wagiye kuzana imboga. Reka nzane imboga. Nonese ko mbona zishyuye. Yego ko Mana y'isi n'ijuru. Kuri kubuhisha mu. Batisi waretse ubusa hano harimo iki? Uri kubuhisha mu kibuno mwa? Imana. Nari nagutetse. Ariko utunga ubugari bukazama abasirikare bangana gutya reba. Abasa abasirikare. Noneho si n'abasirikare gusa dore. Wagira ngo ni FDLR yaje muri buno bugari. Wagiye reba Batisi reba. Reba hariya. Buno bugari wagira ngo bwacumbwe na FARDC. Ntagira vuba, gira vuba. Mana yanjye. Ariko uzajye ku rusengero bagusengere, kuko ushobora kuba ufite umudayimoni mu nda. Batesa. Reka ngo uhanagurire. Umanagura se nabaye. Batesa uzi ko ururimi rwanjye rukongotse. Bari kubura gusongorwa n'umutsima se. Nindi. Njya nibaza. Ubu bugari urabupfubije. Uzi gucumba byahe. Ariko inzaka do. Iyo nzu kuri kuyivya bata nka hariya so. Ndi kwihuta data aramutse ageze mu rugo agasanga ntaraza yankuraho umuvu. None ko ano masahani uzanye n'ayiki? Attention avec moi, buretse. Amasahani uzanye n'ayiki? Twitonde. Waretse se nyine nkabikwereka. Itonde. Njye ntabwo njya mvuga ahubwo nkora ibikorwa. Tujye gucumbira mu nzu niba ari ibyo ngibyo. Batisi wagaruye ibyo bintu ukoze ni ibiki? Wavuze ngo wambwiye ngo turabanza mbere yuko turya ndabanza kuyisasira. Tubanze. Urashaka kubanza ukangisasira? None wabirya ukagenda ntabyo umpaye. Nyine turye vuba. Oya, tubanze nkisasire. Ibyo ngibyo birimo ni iki? Iki kibazo se kiri? Nawe ugira ngo ndahitiye. Nuko nyine utariyambura. Twumvikanye ngo iki? Ushaka kuneza Satani, ushaka kuneza Satani rwose. Jya haguruka. Ahubwo wanjye kubona ushaka kuntera inzoka. Ugisiga wiyambura. Umukobwa ni ubanza kwiyambura. Wabanje se habanza urabizi batangiye nyine kugenda barwana umuhungu ahitamo kubita agatego ariko umuhungu niwe uba wiyambura. Kamanze sasa. Ariko bufunze feri, ushobora bufunze feri kuko ndabona ushobora kubumara. Iyo ndufite wagira ngo niyo guhingirwa ntabwo ariyo. Nese ni ngombwa kuntunga intoki wowe. None se ninza kubukurutsa uri mu buriri ukandukira mu buriri. Ndagupikura ruka mu buriri bwanjye wowe ko nabibonye. Nyiragahitira gabanya utaza kundukira mu buriri. Ni ukuri ngira impuhwe. Basi reka nkozemo iyi nogo ya nyuma. Nukozemo iyo ya nyuma kuko nshobora kugupika ukabona urutse mu buriri bwanjye. Njya bikeya kuko ngiye kukurutsa. Njyewe njya urya dukeya mama yashakaga no kujyana kwa muganga ngo bamvure. Ariko buriya reba ukuntu ufite umwobo ungana nka nuza nka. Nese uri kunyurira? Ni ubwo busa bwawe nibwo uri kunyurira? Yaba ari ubusa uba uri kuburya. Ni ukubura uko ngira. Tugende mu buriri rero ibindi turabikorera mu.